Munachari kumye na Akiro Kanyamibwa, we are still in TV1 and Radio 1, vujira kumurongo wa mirongo chena na limini chechunge FM. Ni wa mwanya wa Tela Story, umunsi mugobyari mu gitondo, umwana umwe yarabyutse yishimye anezerewe, afite ibyishimo bidasanzwe mu buzima bwiwe, ariko we yavugaga ko mu buzima bwe hari ikindi kintu ari kugenda abura mu buzima nk'uko bigiye bisanzwe. Umubyeyi niko guhita amubaza ati mwana wanjye nkunda kandi wabuze icyo habaye icyo umwana ati papa nabuze amahoro yo mu mutima umwana ati burya rero utabusya bwita ubumera uzabimenya neza ko amahoro yo mu mutima uzayabura umunsi uzamara gukura ukagera buri kimwe na kimwe wigezeho ndetse we wigurira umwana ati papa I'm sorry nukuri nabuze amahoro yo mu mutima pe umubyeyi ati we shall see ibyiza biri imbere gusa nanone ubuzima ni gatebe gatoki uzamenye neza ko ubu ngubu wabuze amahoro mu mutima nta kintu na kimwe wabuze ako umunsi umwe amahoro uzayabura wabuze n'ibyo kurya so rero see you soon wow you are highly welcome in today's vibe ni kuri TV and Radio 1 ivugira ku murongo wa 91 n'igice kimwe FM so today's vibe tugiye kwiga style z'ubuzima bwacu bwa buri munsi uko tugomba kubaho ati se harabantu benshi bajya bibaza ati se ku mwana wo mu bakene yabishuti n'umwana wo mu bakire zit necessary se baba buriye ubuzima bwacu bwa buri munsi biba bimeze gute ndajya nkubwira iki kintu umwana umwe yarabuduse abaza mama wati mama ese buriya byaba ari byiza ko ngenda nkabana n'abana tudahuje ubushobozi mama wati oya umwana ageze mu ishuri na kindi kintu cyamubayeho yarize kwigabira munanira wa mwana basikaga wa mwana wo mu bakene niwe wabaye umwana wa mbere akajya musobanurira so rero muri ubuzima bwacu tubamo bwa buri munsi nta muntu utagira akamaro please ubyumve neza n'unyumve nabi cyangwa ngo ubitekereze ukundi ariko each and every body is very important to you so mwubahe mutega amatwi muraza kumbwira namwe uko mubyumva.